Red Blue JD. Tukaba rero dukomeje kuvuga ku mateka y'umwami Kigeri Rwabugiri, umwe mu bami bakomeye bagaragaye mu mateka y'u Rwanda. Tukaba turi kwibanda ku bitero uyu mwami yagiye akora. Mu kiganiro muraje w'amateka giheruka twari twavuze ku bitero uyu mwami yakoreye mu buntu buzindu ndetse no mu kanyweriri. Mu kiganiro cy'uyu munsi rero tugiye kuvuga ku bitero uyu mwami yakoreye kwijwi mu bushubi kidogoro no ku rusozi ariyo Bukavu y'ubu ngubu. Nkuko bisanzwe turi kumwe na Bwana Muvuna Nyambo Apollinaire Vice Perezida w'Inteko Izirikana. Mu gutangira rero kino kiganiro turahera ku gitero uyu mwami Kigeri Rwabugiri yakoreye kwijwi. Ntago rero bwari ubwa mbere uyu mwami agera kuri kino kirwa. Murakoze. Nibyo koko ntabwo ari ubwa mbere umwami Kigeri wa kane Rwabugiri yarasubiye kwijwi, ariko mbere yari yarwaniye kwijwi ari umwana. Kitere cyari cyakozwe na nyina yari umugabe kazi. Icyo gihe amaze gufata ijwi Kabego amaze gupfa yishwe ingabo z'u Rwanda, bamusimbuje Nkundiye. Ko Nkundiye niwe wari waragambaniye se Kabego ashaka ubuhake kuri Rwabugiri kugira ngo ashobore kumusimbura. Nkundiye rero yari yarahawe kuyobora ijwi ryose aho Kabego apfiriye. Ariko Kabego amaze gupfa naho Nkundiye yasubiye ku butegetsi, Nkundiye yagiye yabonye yuko kubera ko yabanaga n'ingabo za Rwabugiri, akaba kwa Rwabugiri yabonye hari abantu benshi bicwa, kandi yasanze hari abantu bashobora kumugambanira amaherezo akazagwayo, asanga yigira inama rero zo kujya gusubira ku gihugu, gusubira mu gihugu cye, noneho agahindukira nawe akaba umwami wigenga atagengwa na Rwabugiri. Yabitewe n'uko aho yari mu Bunyabungo yabonye abashi bahangana na Rwabugiri bikamara igihe n'abasanga yabikora, niho yibeshyeye. Nkundiye rero yari yarahaswe ibwami bituma nyine asubira ku ngoma ry'ubuhinza ku ijwi, kuko ntabwo ari umwami nyawe, ariko yari umwami, yari umutegetsi waho, ari umwami gakondo. Nkundiye rero icyo gihe yatabaranaga n'ingabo z'u Rwanda mu Bunyabungo, kandi yabaga ari umutware w'ingabo. Icyo gihe nawe yari afite ingabo zirimo imirari ibiri. Mu gitero cyo ku buntu buzindu yabonye ingabo z'abashi zihangana n'iza Rwabugiri igihe kirekire, ndetse asanga rimwe na rimwe hari igihe abantu bakora amakosa bagatangwa n'umwami bimutera ubwoba ko nabashobora kuzahagwa. Niyo mpamvu yatumye kuri Rwabugiri ko yasanze kuguma ibwami byazamuviramo gupfa. Icyo gihe ngo Rwabugiri yamusabye ibisobanuro, yatumye abantu ati ariko ni kubera iki, we atanga igisobanuro cyoroshye cyane avuga ati jyewe nasanze ufite umutoni witwa Ntizimira, kandi uwo ngo utakiyumvikana igihe cyazagira akazatuma ntango. Icyo gihe intumwa zavuye i Nyamasheke i Kibungo zijya kubwira Rwabugiri yuko icyo gihe Rwabugiri ari Rwamagana, numva yatambagiraga igihugu cye, zimubwira yuko bishoboka yuko Nkundiye yaba ari hafi gutera n'u Rwanda. Nkundiye kandi yari afite ingabo zirwanira cyane ku butaka n'izirwanira mu mazi. Ibyo rero bigatuma ashobora kuba yizeye ko azimirira ingabo z'u Rwanda ku mazi ntizishobore kugera ku ijwi ryarikirwa kandi gikikijwe n'amazi. Izi mpamvu rero zose nizo zateye Rwabugiri nyine nako Nkundiye guhangana na Rwabugiri, ndetse biba ikibazo gikomeye cyane kuko kurwanira mu mazi kuri Rwabugiri ntabwo byari byoroshye, ariko kuba havu bariya bo kwijwa ubundi babita abahavu, abenshi bari batuyemo barabahavu. Twibuke ko ijwi ryariho n'abantu benshi b'Abanyarwanda barihungiyeho igihe bajyaga bajya kujugunya abakobwa, mu gihe abakobwa baga batwaye inda z'indaro, ariko mu by'ukuri ntabwo babataga mu mazi
babashyiraga mu mato bakabambutsa bakajya kwijwi bagasubira mu rugo bakavuga ko bataye mu mazi imwe bavuga ngo baruhanga abakobwa ugakira ntabwo burya baruhaga n'abagare ari umuswa ubundi abantu bazi ubwenge yaragendaga aho kumuruha akamugana nk'ahantu bakajya kujya kuruha umwana we ntabwo byabaga byoroshye umujyaho kamujyana ukamushyira mu bwato ukamwambutsa akajya ku ijwi cyangwa ukamushyira ahantu ku kindi kirwa cyangwa ku wundi musozi akajya bakabamushyira mu ishyamba azabyara akarongorwa n'abandi bantu ariko ntabwo babicaga ahubwo babacaga muri uwo muryango kuri uwo musozi ntazongere kuboneka hariho ababicaga babaga badafite uko babatorokesha ariko nk'abantu bifite bafite ubushobozi barabatorokeshaga bakabajyana nk'aho ku ijwi n'ahandi henshi ubwo rero abantu benshi bari batuye ku ijwi wasangaga bafite amaraso menshi avangavanze n'ay'abanyarwanda kubera nyine byo gushyingirana mwami byo izo mpamvu nyinshi zari ziriho icyo gihe rero Rwabugiri yahise afata ingabo ze arihuta ajya ahamagara ingabo zose ngo bajye gutera Nkundiye ariko Nkundi yari yarateganije ibintu byinshi icya mbere yari yarateguye ingabo zirwanira mu mazi amato ku bari bazi koga cyane icya kabiri yari yarateguye umuntu bita umutasi uhoraho ngaho mu ngabo za Rwabugiri kugira ngo ajye amumenyesha amakuru iyo bashakaga gutera nijoro rero umutasi wa Nkundiye yacanaga umuriro w'urube yawo kubamenyesha hakurya bamenyesha ingabo hari utwaga mbwana wabaga uri he watuye mu majyepfo umutware wayoboraga amajyepfo y'ijwi yitwaga mbwana tuzi ko yari yashyizweho na Rwabugiri ariko urumva kubera ko yamuyoboraga ari Nkundiye yayobotse Nkundiye uwo mugambanyi rero ngo yitwaga Cyabanyeri Cyabanyeri ibyo biyumva nk'abantu babaye cyane hariya muri kiriya gihugu umunyeri ni ukuvuga umukobwa mu Kinyarwanda Cyabanyeri rero ubwo biganisha ko ari ku bakobwa ni nk'uko umuntu ashobora kumwita mukobwa ibintu ibyo Cyabanyeri ubwo ni bituma ku izina umunyeri ni ukuvuga umukobwa Cyabanyeri rero yaje kuvumburwa noneho bakabona uko bagiye gutera hari umururu w'urubuye waka cyane ku musozi hakurya nako ku mpande zabo harya ku nkombe z'ikivu basanga hari umuntu bagambanira kuko bateraga babona hari umururu w'urubuye umenyesha abo hakurya mu ijoro ntibashobore kubikora babatunguye ngo abivumbuye yari umutwaye utaga rutishereka ngo yari umuntu uzi kugenzura cyane uzi gutegura n'urugamba ngo yari umuntu uzi kurwana cyane akamenya amacenga yose yari ashakaga kandi noneho abimenyesha Rwabugiri inama rero yabereye kwa Rwabugiri maze bemeza kuba kureka Cyabanyeri bakamwira agakomeza uko bameze ariko bakajya bagira ibintu by'amayeri yo gutera bagashaka ukuntu batera hakurya ariko muri uko gutera bakaba bazi yuko Cyabanyeri yacanye urubuye bakarubona ibintu byo kubeshya bakajya nk'aho barwana bya nyirarureshwa ni ukuvuga gutera bya nyirarureshwa ni ukuvuga ko bateraga ariko badateye ari ukugira ngo gusaba bereke aho bateye ko bateye ariko batabateye bagatera ku bintu bya nyirarureshwa uwo mugambanyi we yakomeje gucana umuriro w'urubeya umenyesha iza Nkundiye ko izi Rwanda zije kumutera ariko mu by'ukuri ntabwo yababaga bamuteye babaga ari ukugira ngo bafate igihe cyo kumumenya neza muri iyo muri urwo bya gutera bwa nyarureshwa Rwabugiri yateguye ingabo nyinshi cyane zigera nko kuri 300 ntabwo zari nyinshi cyane ariko intwari noneho bakajya baza akajya babwira ati mujye muza musaba uruhusa yuko musubiye mu rugo mujye kureba ibyangirika mu rugo ariko mu by'ukuri babaga bagiye guterera mu majyaruguru yijwe bakazamuka rero bajya ikibuye hariya mu karere ka ku nkengero za Kibuye hariya hari umujyi wa Kibuye mu karere ka Karongi ariko bakajya hajya ku mujyi niho bashakagaho baza kwambukira bahagera barisuganya ariko ubwo izindi ngabo ziri Nyamasheke
ziri mu majyepfo mu Kinyaga zitegereje gutera ariko zitera bya nyirarureshwa izangabo zasabye uruhusa rwo kujya uburenganzira bwo kwisohokera ariko mu by'ukuri zabaga batora amatoranya nka 50 mirongo ya muri buri bimutwe b'ingabo bagira bageze kuri 3 bajya guterera mu majyaruguru yijwi baturutse mu karere ka Karongi barambuka rero ariko ninjoro ngo ntibari babizi nta waruhari ucana umuriro w'urubeya ngo babimenye bageze hakurya batangira kurwana ariko kubera ko bateye ninjoro ingabo zo kwijwi y'amajyaruguru zaratunguwe nuko ziba zishoboye ngo ndetse urugo rw'umutware wari aho ngaho bararutwika ariko ingabo zivuze ndura ari nyinshi urumve ingabo zari 300 gusa abandi barwana n'abantu batuye aho hose umva ntago byari byoroshye izo ngabo 300 zakomokaga nyine mu mitwe y'abanyarwanda hari uwitwaga Uyange abashakamba barasa harimo n'inyange ni zimwe ingabo zaraturutse Burundi ziyobowe n'umugabo witwaga Cyoya harimo ingangura rugo za bisangwa izo ni ingabo zari zihari ariko mu ngangura rugo ngo hagiye nyinshi cyane batoranije nyinshi kuko harimo intwari nyinshi ingabo za mpundiye ziraneshwa zirashwiragira ariko ni ingabo zo mu majyaruguru ndetse urugo rwa nkundiye rurashya nkundiye ahungira ahantu bita ku gitambi ingabo z'u Rwanda zarakomeje zitwika n'urundi rugo ngo ku nkundi yabaga afite ingo nyinshi rwa nkundiye ruri rwari hepfo mu majyepfo rurebana n'ingabo z'u Rwanda zari ziri ahitwa Nyamirundi aho iz'u Rwanda zari zarashinze ingerero ingabo zijwe rero zikomeza ariko ingabo zijwe zo zihagarara mu mazi ingabo za mbwana zirwanira aho ngaho ariko zisagira inyuma none ingabo z'u Rwanda ngo zari zafashe ijwi zijya ku mupaka zibuza ingemo ntihagira ingemo zishobora kugira ngo bashobore kugemurira za ngabo ziri mu mazi ingabo z'u Rwanda nazo zigashaka kwambuka ariko zikabuzwa n'izo ngabo za nkundi ibyo ariko byose kubera ko tari zifite ingemo zagezeho imbaraga zirashira ntizashobora kugemurirwa ziri mu mazi ziragoswe ntizishobora kugira u Rwanda ntizishobora gusubira ku ijwi ubwo ziri mu mazi gusa ariko hari umwe witwaga Rumashana ngo wari mwene Kabego ni ukuvuga yavaga ni mwene Nkundiye yakomeje ari umuyoboke wa Rwabugiri kuko yari yaramuyobotse ariko we ntiyashoboye kugamba ntiyabaye umugambanyi sinzi uzabaye umugambanyi kuko umwe yarwaniraga igihugu cye ariko we yari azi kurwanira mu mazi we yishora mu mazi ba bandi bamaze gusonza atubwo inzara imaze kubafata batagira inyuma n'imbere reka mba shokemo mbameneshe bwo gutesha umwanya ashokamo ashoramwo ingabo ze zirwanira mu mazi hari afite amato noneho arabamenesha ingabo z'u Rwanda zari zasigaye Nyamirundi nyine nazo zirambuka zisanga izindi ntwari zarahayotaga Nyakariye ngo zatsinze izo kwijwe ingabo zo kwijwe ubwo rero byabaye ngombwa ko ziyoboka Rwabugiri nkundi yewe yari yarahungiye ngo kukaharakarwa kitwaga Ishovu kari mu Kivu ariko kari he kari gafatanye ni nijwi noneho ubwo noneho baza kwigira inama yo gutera kuri ako baho bamenyeye ko ari yayo yahungiye bigira inama yo gutera kuri kaka bakitwa Ishovu noneho nkundi ye nyine yagerageje none guhunga ariko ingabo z'u Rwanda ziramukurikirana ziri mu mazi by'ubusa nuko yiroha mu mazi mu byabaye ngombwa ko Rwabugiri yabwira ati mutegereze umurambo wa nkundiye muze kuwuzana ngo barawutegereje bawubonye inyuma y'iminsi ine iki mutegereje mu mazi niho washoboye kuvumbura aho wari uri mu mazi aho ngaho barawubona Rwabugiri rero amaze kubona uwo murambo noneho wamenya ko ijwi ryagiye noneho ryayobotse noneho ahita aba
ashyiraho abatasubizaho abatware ingabo nazo zongera ziramuyoboka ariko hariho umuntu wari wa witwaga Gatebera yari mwene nkundi yewe yari yakurikiye Rwabugiri kugira ngo ashobore kuzagabana nano nijwe nkuko se yari yarabikoze Rwabugiri yahise yigira kureba ingabo ze muri Nyaruguru zitwaga Nyaruguru ahantu bita Ingeri Ingeri ni muri Nyaruguru Ingeri ni hepfo ya Ndago yimanutse Ndago ya Icoko hari ahantu bita Ingeri umuntu yamanuka Gicoko ni iburyo Ingeri rero niho Rwabugiri yarubatse urugo rwe niho yaragiye niho yagiye gutegereza Nyaruguru kugira ngo zize kumuyoboka nyine bari yari yarubatse ingoro ye Ingeri Gatebera rero uwo ngo Gatebera niwe yashatse kuzasimbura se ariko Rwabugiri asanga nubundi yari yarahaye witwaga nkundiye kuyobora ijwi yishe Kabego asanga zahora mu ntambara kuko yikizeho umwana w'umuyoboke wabo w'icyo gice bamuteza intambara nawe aramwangira ndetse aranamutanga nta kintu yakize ahashyira abatware basanzwe abambwana bo yabagumishijeho ariko ntiyongeye gushyiraho ubwo ngubu Gatebera ubwo rero ijwi rirabari yayobotse ndetse Gatebera we yavunikiye ubusa n'ubundi ntiyashoboye kuyobora mwene nkundiye hari abanyaga burundu arishyiraho ingabo yishakiye zindi zisanzwe zitari abakomoka kuri kuri abo bambi ba Kabego uyu mwami rero akigeje Rwabugiri yaje gukora ngo n'igitero mu Bushubi nahagana hehe mu Bushubi duhereye ku mateka ya kera duhereye yenda kuri kuri Gihanga Gihanga tuzi ko yari afite abana harimo umwana witwa Gashubi ubundi kera hari ni muri Tanzania bahitaga mu Buhangaza hafi Buhangaza hakaba umunota hepfo cyane hariho Ubuha ariko hagati y'Ubuhangaza n'Ubuha hari igihugu cy'abakono nabo bafite igihugu cyabo ariko muri ibyo bice byose nyuma gihe cya Gihanga cyari igihugu cye hakurya ya Igisaka niho yari yarashyize umwana witwa Gashubi ariko turebye neza tutagiye kuvangavanga Gihanga yari afite abana benshi harimo witwaga Sabugabo hakaba uwitwa Gashubi uwitwaga Rutsobe uwitwaga Mugondo abo bose niko bahawe ubutware Sabugabo yahawe Indorwa noneho abyara umwana witwaga Mushambo ni wamusimbuye niwe abashambo bakomokamo niyo mpamvu Indorwa ari y'abashambo yari y'abashambo bari barabigahawe na Gihanga Gashubi nawe yari mwene Gihanga nawe yari yaragabiwe Buhangaza kiriya gice cy'Ubuhangaza agitwara niwe abitwa abashingo bagashingo ka Gashubi ka Gihanga niwe abashingo bakomokaho Mugondo nawe yari mwene Gihanga agabana Ubugesera Ubugesera bwari igihugu kinini cya Ngozi cyagiraga za Muyinga kumanura kugira za Karuzi hariya hose cyari igihugu cy'abahondo cya Mugondo cya Gihanga Mugondo tuvaga igihugu cya Gihanga araba ngo ni ibintu tubeshya kandi tuzi ko hari imva ya Gihanga iri hano mu karere ka Kamonyi abita Rukoma ni umusezero wa Gihanga uri nuvuga ko cyari igihugu cye ntabwo abantu bagushyingura ahantu atari mu gihugu cyawe uri umwami cyari igihugu cye ikiriya gihugu bita icy'ababanda
icyo gihe ariko cyari igihugu cye niho yarukoma niho hari umusezero we barazwe ni nkuko inzu ye ingoro ye yari mu buhanga bwa Musanze cyari igihugu cye ibihugu yabihaga abana be kuko ari ibihugu bye noneho uwitwaga Gashubi yahaye hariya cyari igihugu ariko noneho ku ngoma ya Rwabugiri nticyari kikiri igihugu cy'abanyiginya ko cy'ingoma Rwoga cyari yo nkoye bafite umwami wabo bagiraga abami ba Soro bagiraga abami bande aho bose bari kuvuga rero ngo yize igitero mu Bushubi nta gitero yakoze ahubwo abana b'umwami uwitwa Soro n'undi wari mukuru we barwaniye ubutegetsi bw'Ubushubi noneho barwaniye ubutegetsi Soro niwe wari umwami mukuru we aza kumurusha imbaraga amurushije imbaraga Soro atabaza Rwabugiri ngo amutabare Rwabugiri yohereza ingabo harimo biba mu ngangoro rw'iziva hehe abashakamba bajya kurwanira uwo mwami bahateye Soro aratsinda atsinda uwo mwami atsinda ko umukuru witwaga Rwabigimba sinibuka kandi izina rye neza ariko yari Rwabigimba ariko ariko se ni mukuru we cyangwa murumuna umuvandimwe waza gutsindwa nawe abonye yatsinzwe atuma kuri Rwabugiri ati ariko nanjye wambabariye nkirwanira atuma abantu bamuserukira bajya kumuvuganira bagezeho Rwabugiri arabica aza kumenya rero yuko Rwabugiri yahisemo Soro ubwo rero hashize igihe abanyarwanda bari mu Bushubi icya mbere mu Bushubi nka zaho abatwaraga Ubushubi bakomoka kuri Gashubi bari abashingwa babita abashingwa ariko mu Rwanda babita abashingwa buri n'abashingwa kuko bakuri Gashingwa abo rero bakaba aribo bategekaga kiriya gihugu ariko abashingwa bakomoka kuri Soro nyine nako bafite umwami babita Gasoro bari bafite inka z'ingweba ni nuduka tugira dutoya dufite ipfupfu abanyarwanda bakavuga ngo ni ihene bagira bakanga kunywa amata yabo babwira rero se twebwe amata ntabwo tuzajya turya inyama gusa ariko kubera ko bari baramenyereye amata baza gusanga aho barambiye bagomba gutaha babonye bagomba gutaha nibwo batumiye kuri Rwabugiri bati hano basigaye baturaza ntabwo tukinywa amata ko amata yawe ntituyanywa na ihene tukeneye gutaha kandi abashuri barara baduhingisha mu ijoro ariko barabeshya ko ari kugira ngo batahe atorera bahingisha atorera kugaba umwami natabaye ni mumunzanire baramuzana nyine nawe byo nyine yari ahaguye bavuze ko baramubeshyeye ko yagize ikosa baramwica ariko rwose Ubushubi yabugegamo ko ashatse yaratemberaga igihugu cye ariko ntabwo yigeze ahatwara niyo ntambara bavuga yabaye umushobe ariko ubundi ya ntambara yabaye kubera ko yaratabaye uwo Soro ntabwo yigeze ahafata ahubwo yari ahafashe aha umwami wari uhagenewe witwa Gasoro none se ntabwo byaje kurangira ngo Ubushubi butabaye ntabwo bwigeze w'u Rwanda ntabwo bwigeze w'u Rwanda ntibigeze bajya kuko abanyarwanda bagiyeyo baravuga ngo ntibashobora kunywa amata yaho kandi bari bamaze kuhasebya ngo bararaba bahingisha mu ijoro ariko barabeshya ko ari ukugira ngo bahave gusa na nyuma yaho ntabwo Kigeli yigeze yongera gukora ntabwo yongera ariko iyo yaherezaga abatware baragendaga bagatembera uko bashatse bakagaruka ntabwo bakomaga imbere cyari igihugu bayobora ari uko ab'i Rwanda bataje niba b'i Rwanda baje barapfukama ingabo zatembera ko zishatse zikagaruka ariko ntabwo kubera ko erega ya kera ibintu bya by'ikoranabuhanga kugira ngo itumanaho ryari rigoye kwambuka ntuzakagera ukajya hakurya icya mbere byari bigoye ukajya hakurya ahantu hari amashyamba hari igihugu kigira n'izuba ryinshi hari abananiye bakiyizira ntabwo bahategetse barahateye gusa ariko ntibahageze igihugu cyabo noneho haje n'ikindi gitero cyo ngo mu Kidogoro Ikidogoro ni mu Bunyabungo Rwabugiri tuzi ko yari yarakirageje kurwana n'Ubunyabungo ariko tuzi yuko atabutsinze noneho
ubu tugeze nko mu 1891 1992 igihugu cy'Abanyabungo ntikirayoboka Rwabugiri cyose yari afite igice kimwe cyitwa Itambi ri mu majyaruguru ryari riyobowe n'umuntu witwaga Nkiko mwene yari umwuzukuru wa Makombe umwuzukuru w'umwami umwami w'Ubunyabungo urumva rero uko bayoboraga kera igihugu bari abantu hari ibintu by'urya kera abantu b'ubuyaga bigari bakoreshaga icyo bita federasiyo iyo umuntu yatwaraga ahantu yabakaga umwami ariko ari uhatwara ni nk'uko bavuga muri Amerika Tanzania ni udugu twishyira hamwe iyo umutwe umwana w'umwami yabaga ahantu yabaga yigenga akayoboka umwami uyu rero nawe Nkiko umwuzukuru wa Makombe we yari yarayobotse Rwabugiri ariko umwami ufite ingoma ntabwo yari yaramuyobotse kuko hari ingoma yabo karyamahugu wabaga ari umwami wa bose naho yari federasiyo ariko habaga umwami santrale umwami ahuriraho bose ubu rero we Nkiko yari yarayobotse Rwabugiri hari ibice byinshi byose Rwabugiri hari abitwaga Musasa Bieto ibintu hari ibice byinshi byari byarayobotse Rwabugiri ariko hari ibindi bice binini byari biyobowe na n'umwami waho byari byaranze kuyoboka Rwabugiri hari agace ko ku nkengero z'ikivu kose k'Itambi kari karayobotse Rwabugiri ariko rero muri Itambi aho nyine mu majyaruguru y'Ubunyabungo Rwabugiri yari yarahubatse n'ingoro ye akagenda akahatura akabayo ariko hari igice kinini nyine kidashobora kumuyoboka cyari kiyobowe n'umwami witwaga Rutaganda uwo nguwo yari umwana wa byaterana yari mwene Makombe yari umwuzukuru wa Makombe twabonye ko hariho witwa Nkiko wari umwuzukuru wa Makombe wari wese Rwabugiri ariko witwa Rutaganda wari ufite ingoma karyamahugu y'ibwami yemewe niwe utari warayobotse kandi birumvikana ntabwo ariko bakuwe yari afite irage ry'ubwami abandi bari nk'abatware n'ubundi yabo kari gupfa ko yari afite ingoma uwo rero Rutaganda niwe utari warayobotse ariko kubera ko Rutaganda we yari amaze kwima akiri muto hayoboraga nyina witwaga Mugeni bamwitaga ngo Mugeni Kakwijima umugabekazi niwe yoboraga Ubunyabungo kandi niwe wari ufite nyine n'iyo ngoma birumvikana karyamahugu ingabo z'u Rwanda zahateye none hari nyinshi kubera ko mbere zari zarateye zititeguye neza noneho zihatera ari nyinshi ndetse imitwe y'intwari yari yahigiye kurangiza ikibazo cy'Ubunyabungo iyo mitwe y'ingabo yari yateye umugaba w'ingabo icyo gihe yitwaga Karara yari umuhungu wa Rwabugiri tuzi ko Rwabugiri hari abana yari afite barimo ba Rutarindwa harimo Barwinyonza harimo n'uwitwa Karara nyine yari mwene Rwabugiri ingabo zo kwijwi nazo zari ziteguye ariko hariho ingabo za Mwana yari afite ingabo nazo zari wundi wari ute mu majyepfo yo kwijwi yari azi ibintu by'amato niwe wafashaga cyane ingabo z'u Rwanda kwambuka gutera ingabo z'u Rwanda ziyemeza kubanza gutera ku Kidogoro ku majyepfo y'Itambi niyo mpamvu bahita igitero cyo ku Kidogoro nuko zabanje kwiyemeza gutera aho ngaho ku Kidogoro hari hayoboye n'umutware witwaga Kabi cyangwa Kabi yari mwene Makombe umva yari umwana w'umwami nibwo rero Kabi yabonye ko ingabo cyangwa Kabi sinzi ko yavaga mu rurimi rw'amashi yabonye ingabo z'u Rwanda zitangiye kumutera yirukira kumenyesha umugabekazi Mugeni Gahwijima n'umwami Rutaganda warukira umwana ubwo rero umwamikazi cyangwa umugabekazi nako abimenye nawe arambuka ngo ahuriye n'ingabo za Rwabugiri kugitaho bashobora kurwana
aho ngaho ku kidogoro ariko iyo gihe umwami nyine w'u Rwanda atikaga kabare narutishereka kuba abarwanyi cyane bari baziko uburingabo gushinga none w'urugerero ku kidogoro ubwatsi bwa kabi mwene makombe niyo mpamvu igitero bakita uri igitero bakitiriraho cyateye gihagurutse cyashinze rero urugerero ku kidogoro mu bwatsi bwa kabi bwa mwene makombe muri iyo gihe uriya ni kabare nyine yoboraga uruyange naho rutwishereka we yoboraga abashakamba yari yarahawe na Rutarindwa araba Rutarindwa ariko Rutarindwa yari yamaze kuba umwami yari yarimye yari imitwe y'ubwo nyine indi mitwe twibutse ko Rutarindwa yari yarimitswe mu gihe mu 1889 na Rwabugiri indi mitwe yose basangayo ko bari bahaye ikidogoro hari ikidogoro hari hari uwo nguwo rutishereka akaba n'akabare ni ukuvuga ko hari abashakamba n'uruyange indi mitwe yose basangayo iyo mitwe hariho imitwe ikomeye twitwe nk'inyaruguru za muhigirwa impama kwica za mbanza bigwi intaganzwa za nturo tuzi ko nturo yari mwene nyirimigabo ariko ngo zari ziyobowe na se wabo witwaga Bihutu abashozamihigo nyine umushozamihigo yari mwene Kigeli wa kane Rwabugiri yari akiri umwana nawe bari bafite ubuyayoboye imitwe yo kwijwi nayo yari ihari ya indi yari imitwe na mgana aba yo kwijwi kuko bari ingabo za Rwabugiri umugabe kazi w'ubunyabungo yitwaga nyine Mugeni Gahwijima yazanye na kabi kabi yari mwene makombe guhangana n'abanyarwanda ariko ingabo z'u Rwanda nyine zahise zibakubita inshuro Gahwijima yari yarebye abona abanyarwanda barongo ati nimuhite mubafata Mugeni yari umugabe kazi nawe ukaze cyane kuko yari afashe icyemezo cyo ariko yahise afata ikindi cyemezo cyo kuza kubatera mu ijoro ariko biba iby'ubusa kuko mu gihe kitarambiranye abanyabungo basubiye inyuma kwisuganga nyine kugira ngo bongere noneho batere babatunguye ninjoro ariko bakoresha amayeri menshi kugira ngo bashobore kubatera mu ijoro kuko bagerageje no kubashuka bakavuga ngo turabatera ku manywa ariko baza kubatera ninjoro bakaza bakatira ku ruhande bakavuze induru ngo batere ariko bashaka guterera inyuma kuko bari mu gihugu batazi ariko abanyarwanda barabibonye babona ari benshi aho ngaho bapfuze induru bakamenya ko ari mu ijoro batubwose bo baturutse ku rundi ruhande noneho bakategera inyuma kugira ngo bashobore kubarwanya ibyo gihe ntacyo byabagerejeho abanyabungo kuko baratsinzwe ndetse Gahwijima n'umuhungu Rutaganda babonye ko batsinzwe bagerageza guhunga ntuwo witwaga umwe yahungiye mu gihugu hari ikintu hamwe twavugaga Kangwiriri cyangwa Kangwiri cyari gishanga cy'ibifunzo niho uwitwaga Kabi yahungiye ariko Gahwijima n'umuhungu wewe bahungira ahitwaga mu Bishuki urumva ubunyabungo bwose kuko bagezeho kuko bateraga ninjoro batera ninjoro bagasanga bagapfa ari benshi noneho rero babona ko badashobora kubanesha barahunga ndetse abatware n'ingabo bose bemeza ko u Rwanda rwabatsinze burundu umugabe kazi ava mu gihugu cye ahungira ahitwaga mu Bishuki cyari igice cyari cyarafashwe kera ku gihe cya kinyuma z'u Rwanda cya Mutara wa mbere se Mugeshi cya Bishuki noneho bahungirayo hari umutwe twavuga atabirurwa batwaraga mu Bishuki akaba yari yara sumba kaje Gahwijima Mugeni Gahwijima rero ahungirayo ariko tuzi ko icyo gihe icyo gihugu kuva kera kuva kuri Kigeli wa kabiri Nyamuhejera cyari igihugu cy'u Rwanda Rwabugiri yarabibonye atumaho katabirurwa ngo amwohereze Gahwijima na Rutaganda kuberazo ko ari igihugu cye ariko yaje gutungurwa n'uko ngo katabirurwa yabamwimye kuko yari yaramugize umugore ubwo rero aguma noneho Rwabugiri abibonye yohereza abatasi kugira ngo ashobore kumenya impamvu cyabimuteye
bagezeyo basanga nuko yamucyuye ubwo rero bituma noneho ateye ashaka ukuntu yamutere ingabo ziramutera no kugira ngo zimutere zagiye ahantu bita ku rusozi n'ingabo zaturutse kuko urumva ubunyabungo bwafashwe ariko uwitwa Rutaganda na Mugeni Gabijima bafite ingoma karya mahugu bahungiye mu Rwanda bahungiye mu Bushugi ibishugi kabacyari akarere kare kayobowe n'uwo katabirurwa yagombaga kubanda ayoboka Rwabugiri kuko bari barayobotse umwami kuva kuri Kigeri wa kabiri Nyamuheshera ariko urumva yari yahindutse noneho yarabe yagumye aza rero ku guhungisha ku Rwanda yabaga ari umubisha uwo nguwo Rutaganda bashinga urugerero ku rusozi aho bita Bukavu ubu ngubu noneho bajya inama yo kujya gutera rero mu Bishuki baterayo noneho bagiye barahafata bicoka atabirurwa bica bafata umugabe kazi ariko Rutaganda arahunga arahunga ntibamubona bazana uwo nguwo Gahwijima Rwabugiri nyine baramutanga aricwa bagafata igihugu bashyiramo abatware bagumisha abatware ariko urumva ko barakubera ko batafashe Rutaganda naho yari umwana yari umwami igihugu barakiyobora ariko ntabwo ari icyabo ni igihugu cya Rutaganda aho rero niho byarangiye muri iki gihe 1492 ubunyabungo byabaye u Rwanda burundu ku ngoma ya Rwabugiri yarafashe ndetse yarafashe n'itwa za Bubandana kuzamuka za Rushuru n'Amasisi n'uvu gihugu cya Rwabugiri ko cyari gisigaye kingana ni igihugu kinini cyane iki gihugu tufite urebye ni naho bavuga ngo twabuze kimwe cya gatatu twabuze kimwe cya kabiri urebye ko Rwabugiri n'ubunyabungo yari yarabubonye nuko tuzabona mu gitero gikurikira ko ariho yaguye agiye ku Rutaganda yamaze kwisuganya yongiye ku mwami w'igihugu babatware be baragira abayobo ku mwami kuko igihe umwami atakiriho n'ingoma yabo itafashwe buri gihe cyo ariko cyose umwami arongeraga akagaruza igihugu cye bakunzi ba KT Radio na hadusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ariko ntago twari twasoza amateka y'uyu mwami Kigeri wa kane Rwabugiri mu kiganiro gitaha tuzavuga ku gitero cya nyuma uyu mwami yakoze mu Nkore aho yarwanye n'ingabo z'abanyoro muri Uganda turebe uburyo yaje guhura n'abazungu bwa mbere mu mwaka w'1894 ndetse tunavuge ku itanga rye mu mwaka w'1895 ubaye ufite ikibazo kuri ingingo ndetse n'izindi tuvugaho mu kiganiro umurage w'amateka nkwibutse ko wadusanga kuri page yacu ya Facebook ariyo umurage w'amateka mukomeze rero kunogirwa na gahunda za KT Radio njyewe nkaba ndi Christophe Kivunge naho ubutaha Red Blue JD